tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda TV na Radio 1 twabateguriye mu rukurikirane rw'ibiganiro twabagejejeho kuva mu gitondo. Muri aka kanya rero nkuko twagiye tubibararikira tukaba twinjiye mu kiganiro kigiye kugaruka ku nsanganyamatsiko igendanye n'ibirebana n'ibikorwa by'umushinga Jyambere. Ibi ni ibikorwa byateguwe na Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema ku bufatanye na Banki y'Isi. Uyu mushinga wa Jyambere turaza kumva ibyawo. Ese ni mushinga ki? Watangiye ryari? Ugenewe bande? Urimo bande? Uri gukorera hehe? N'ibindi bibazo biza kugenda bisubizwa kuri iyi ngingo. Ni ikiganiro mugiye kugezwaho nanjye Nisingizwe Alain Jean Baptiste. Ntabwo ndi jyenyine ariko muri studio za TV na Radio 1 ndi kumwe n'abatumirwa. Mpere ibumoso bwanjye ndi kumwe na Madame Ingabire Veneranda, n'umuyobozi ushinzwe guhuza imishinga muri Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane Alain. Hanyuma ku rundi ruhande turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, ni Madame Mukandayisenga Janviere. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Ntabwo hari abo batumirwa turi kumwe bonyine kubera ko turi kumwe na Bwana Ndahayo Protogene. Uyu ni rwiyemezamirimo w'umunyarwanda. Tubarabakiriye namwe. Murakoze cyane Alain. Hanyuma rero abadukurikiye kuri TV na Radio 1 abo nibo batumirwa muri rusange tugiye kugenda tuganira ku nsanganyamatsiko y'iki kiganiro nari nkomojeho mwiri buriro ryacu. Twihuta, uyu mushinga wa Jyambere abantu benshi birashoboka ko hari uwumvise Jyambere aka kanya. Jyambere muri rusange ni iki? Reka duhere muri Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema. Jyambere ni mushinga ki? Watangiye ryari? Ugenewe bande? Murakoze cyane. Uwo mushinga Jyambere ni umushinga wa Leta y'u Rwanda iterwamo inkunga na World Bank, ukaba ari Banki y'Isi na Banki y'Isi. Ukaba ari umushinga ugamije guteza imbere abanyarwanda bakiriye impunzi ndetse n'impunzi muri rusange. Ni umushinga rero watangiye ku 2019 ukaba ufite imyaka 7, ubwo no kuvuga ngo uzarangira 2026. Hanyuma turaza kugenda tugaruka ku birebana n'ibishyirwa mu bikorwa ryawo n'ibindi muri rusange bigendanye nawo. Ni umushinga twavuga ko kuri ubu ngubu se uri gukorera he? Yego, ni umushinga rero nkuko nabivuze uteza imbere abanyarwanda ndetse n'impunzi, bivuga ngo ukorera mu turere turimo inkambi z'impunzi. Kugeza ubu ngubu dufite uturere 5 dufite inkambi z'impunzi. Dufitemo akarere ka Kirehe gafite inkambi yitwa Mahama, tukagiramo akarere ka Nyabiheke, akarere ka Gatsibo gafite inkambi ya Nyabiheke, tukagiramo akarere ka Gisagara ubu ngubu gafite inkambi yitwa Mugombwa, tukagiramo akarere ka Nyamagabe gafite inkambi yitwa Kigeme, hanyuma tukagiramo n'akarere ka Karongi gafitemo inkambi yitwa Kiziba. Sibyo gusa ariko dukorana ndetse n'imijyi. Ubu ngubu dukorana n'uturere 5 dufite impunzi ziba mu mijyi, abo bita urban refugees. Kugeza ubu ngubu turi mu turere 5, hari uturere 3 tw'umujyi wa Kigali, Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge, hanyuma tukagiramo akarere ka Bugesera ndetse n'akarere ka Huye. Ngo muri make dufite uturere tugera ku 10. Turere 10. Hanyuma muri utwo turere turimo inkambi harimo akarere ka Kirehe karimo inkambi ya Mahama. Mwishyirwa mu bikorwa ry'uyu mushinga harimo ibirebana n'imikoranire y'abaturage basanzwe batari impunzi babene igihugu ndetse n'izo mpunzi. Umuntu yakwibaza ku birebana n'imikoranire y'abaturage basanzwe mu karere ka Kirehe by'umwihariko n'izi mpunzi batangiye gukorana muri uyu mushinga. Ubundi ariko wenda na mbere yaho umuntu yakwibaza ngo basanzwe bameranye bate mbere yo gukorana? Murakoze cyane Alain. Impunzi mu karere ka Kirehe twavuga ko zibanye neza n'abaturage, bakorana neza, na ndetse nyuma y'uko uyu mushinga Jyambere ugeze mu karere ka Kirehe habayeho imikoranire myiza kurushaho, kubwo batugezagaho inkunga binyuze muri Banki y'Isi. Barushijeho kwifatanya mu makoperative, aho twavuga nka koperative y'umuceri. Urugero mu karere ka Kirehe harimo abakozi b'impunzi batandukanye barushaho kwishyira hamwe, hanyuma bakagana umushinga Jyambere bakabona inguzanyo zikabafasha, ndetse n'abandi baturage bagenda bafashanya mu buryo butandukanye, mu bucuruzi, mu guhinga, mu kugendererana, mu bikorwa bitandukanye. Ubona ko impunzi zibanye neza n'abaturage b'akarere ka Kirehe mu bikorwa bitandukanye ku bufatanye. Ibyo bikorwa bitandukanye bisanzwe, noneho hirya y'uwo mushinga abari wo twinjiramo, noneho uwo mushinga kuva watangizwa imikoranire yabaye gute, yagenzwe gute? Abaturage bawinjizwamo bate n'impunzi mu buryo busanzwe? Yego.
habaho kubasura ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe, ntabwo twibagirwa inkambi ya Mahama, turabasura tukabaganiriza ku bikorwa by'umushinga Jyambere biba bije mu karere kacu, tukabakangurira kuza kwifatanya no muri host community. Urugero 2019 habayeho umushinga Jyambere kudufasha kubaka ibyumba by'amashuri 70 n'ubwiherero 108. Ibyo byumba by'amashuri ntabwo byubatswe n'abaturage gusa b'akarere ka Kirehe batari impunzi, habayeho kuzana abizi bwubatsi mu mpunzi, baraza barafatanya muri host community, ibyo byumba birubakwa kandi vuba, nabyo biduha umusaruro, bigaragara ko ubufatanye ari bwiza, ubufatanye n'umushinga Jyambere. Hanyuma iyo uvuze impunzi mu buryo busanzwe, usibye kuba ziba ziri ku butaka wenda zitari ubw'igihugu cyazo, ariko birashoboka ko mu mpunzi ushobora gusangamo abantu b'ingeri zitandukanye, wasangamo abavuzi, wasangamo abahanga mu myubakire, wasangamo abahanga mu ngeri zitandukanye. Abo ngabo batoranywa bate kugira ngo baze gukorana n'abandi? Ni mu mpunzi babitoranyiriza? Ni akarere kajyamo kakavuga kati abumva bishoboye nimuze dufatanye? Bigenda gute? Ku bufatanye, byose tubikora ku bufatanye n'impunzi. Inkambi y'impunzi ifite ubuyobozi hagati mu mpunzi, bafatanya n'ubuyobozi bw'akarere. Hanyuma niba ari abaganga, urugero baza gukora ku bitaro by'akarere ka Kirehe, bari bujye gukora mu ma centre de santé yegereye aho hose turafatikanya n'ababahagarariye n'indi mishinga ikoreramo ku buryo abo bakozi baboneka. Abarimu cyane yuko tuba dufite urugero, niba ari abarimu, abanyeshuri bo mu nkambi bigira muri host community, mu bigo byubatse muri host community. Abo barimu bose barafatikanya cyane ko abana baba bavanze, icyo gihe abarimu nabo baraza, ariko ntago bafatwaho haza, bagomba kuba bafite ubumenyi, barabyigiye. Hanyuma wenda turaza kugarukaho, ahubwo tugiye ku ruhande rwa rwiyemezamirimo. Uruhare rwa rwiyemezamirimo, abikorera muri rusange mwishyirwa mu bikorwa ry'umushinga wa Jyambere wa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi ifatanyije na Banki y'Isi, ni uruhe? Murakoze. Nkuko mwabivuze, nitwa Ndahayo Protogene, handi umuyobozi mukuru w'uruganda rwa Kirehe Rice rutunganya umuceri. Ni ukuvuga ngo turangura umuceri udatoneye, tukawutunganya, tukawucuruza. Rero uyu mushinga Jyambere nitabira inama yayo bwa mbere, hari amakuru baduhaye yuko dukomeza gukorana n'impunzi, n'ubundi twari dusanzwe dukorana nazo mu buryo bunyuranye. Ariko by'umwihariko badusobanurira ko mu bakozi ufite, iyo ufitemo nibura 10% byabo usanganywe, uwo mushinga uwugiraho uburenganzira. Nihuse twasabye inkambi ya Mahama ubuyobozi, nk'uko umuyobozi w'akarere wungirije yabivuze, dukeneye umukozi wujuje ibi n'ibi, niwe dushaka. Nk'ubu twabasabye ushinzwe ubuziranenge bw'ibiribwa, baramudushakira umuhanga, niwe twifuzaga. Tuza gusaba nanone umukozi wize ibaruramari, nawe baramuduha. Mu bakozi 15 dufite, tukaba dufitemo 2 b'impunzi. Mu banyabiraka bo tuba dufitemo impunzi nyinshi. Muri za ngeri mwavugaga, abize turabakoresha, abatiyarize nabo turabakoresha. Umushinga rero ukuntu twebwe twawakiriye ni mu bice bibiri. Icya mbere, usanga impunzi n'abanyarwanda, usanga impunzi zifite uburenganzira bungana nk'ubw'abanyarwanda, nk'ubw'abaturagihugu. Biragoye kubatandukanya. Uburenganzira bwose ubona babufite: kubona akazi, kuba yagira ikintu agura, kuba yagura isambu, ubona uburenganzira bufite. Aho rero ngarutse by'umwihariko kuri sosiyete yacu y'uruganda rutunganya umuceri, twafashe inguzanyo ya $300,000. None hejuru ya $100,000, ahari wenda umukozi wa Minema ari bubisobanure, hejuru ya $100,000 ubu mushinga ukunganiraho 30%. Twafashe $300,000 mu cyari Banki Populaire. Izo $300,000 umushinga wadushubije $103,500,000. Nizo wabateyemo inkunga?
ni ukuvuga mu by'ukuri muri miliyoni 300 twe twishyuye 200 gusa badusubiza miliyoni 100 kuri konti bashyiraho turayabona ku historique biragaragara. Wenda icyo kwibaza cyane cyane mu birebana n'uburyo ba rwiyemezamirimo, urumva hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo ba rwiyemezamirimo mu mpunzi bagiye gucuruza yose bagiye gukora iki, ariko cyane cyane turagaruka kuri umushinga wajya mbere, usibye ibirebana wenda nka koperative cyangwa se ubwo buryo bw'ubuhinzi, umuceri muvuga mutonora mukawutunganya mu buryo busanzwe, urugaga wenda cyangwa se ihuriro ryanyu mwebwe ubwanyu uburyo mukorana n'izo mpunzi. Ikintu gishyashya na cyiza muri uyu mushinga n'ubusanzwe impunzi zari zisanzwe zibona akazi, akaza agasaba akazi akagahabwa, ariko ikintu cyaje kidasanzwe nuko uwo mushinga waje kunganira abaha akazi impunzi. Abaha akazi ba rwiyemezamirimo baha akazi impunzi, umushinga waje ubunganira. Ni ukuvuga ngo ntabwo bisaba rwiyemezamirimo munini, waba ufite akabutike gatoya, waba ufite ifamu ugashyiramo abo bashumba bakakuragirira, ariko ukaba ufite ari impunzi. Ariko ndabizi hari benshi bakoresha impunzi ariko umushinga hari batawuzi. Niba ufite ifamu hakaba harimo abashumba cyangwa veterineri bakuvurira, gana Minema bagusobanurire, baguha amakuru rwose. Turaza kubigarukaho. Hanyuma reka tugaruke muri Minema wa mugani wari ukomojeho. Usibye wenda kumva Ikirehe hari inkambi ya Mahama, usibye kumva Nyabiheke muri za Gatsibo, usibye kumva za Mugombwa muri Gisagara, usibye kumva za Kiziba muri Karongi na za Kigeme muri Nyamagabe, mu tundi turere uyu mushinga ugerayo? Yego, umushinga ugerayo cyane. Nifuza kumanza gutanga amakuru ari generali ku mushinga. Umushinga ubundi ntabwo utanga inguzanyo gusa cyangwa inyunganizi. Umushinga ufite ibice bigera kuri 4. Igice cya mbere ni igice cyo kwegereza abagenerwabikorwa ibikorwa biri social, ibikorwa biri economic, kugira ngo babashe kwiteza imbere. Muri ibyo rero dufitemo vori zigera kuri 4, dufitemo ibice bigera kuri 4, dufitemo igice kirebana n'uburezi, aho umushinga wubaka ibyumba by'amashuri cyangwa ugatanga ibikoresho, ari amashuri rusange, ari amashuri y'imyuga. Tukagiramo ikindi gice gitanga ubuvuzi cyangwa cyunganira ubuvuzi, aho hubakwa amasantere de sante hagatangwa ibikoresho, aho hubakwa ibitaro hagatangwa ibikoresho n'ibindi. Tukagiramo ikindi gice gitanga amazi, kuko amazi nayo tuzi ko ari ikintu nkenerwa cy'ingenzi. Ayo mazi nayo agatangwa muri twa turere twavuze dukorana n'inkambi z'impunzi, turimo inkambi z'impunzi. Hanyuma tukaza kugiramo ikindi gice noneho kirebana n'ubukungu, aho dufitemo kubaka amasoko, aho dufitemo kubaka n'imihanda muri twa turere navugaga turimo inkambi z'impunzi. Icyo nicyo gice cya mbere cy'umushinga. Hakabamo igice cya kabiri cy'umushinga noneho rero kirebana n'ubukungu, kwegereza imari abagenerwabikorwa, aho tugenda dukorana n'abafatanyabikorwa batandukanye. Hanyuma tukaza kugiramo ikindi gice kirebana no kwita ku bidukikije. Icyo nicyo gice cya gatatu cy'umushinga. Hanyuma icya kane igisanzwe ni uburyo umushinga tuwushyira mu bikorwa tunawukurikirana. Ngarutse rero ku kibazo mwarimo bajije kivuga ngo ese ibikorwa byose bigera mu turere. Yego, ibikorwa bigera muri twa turere twose uko ari 5, ibyo ngibyo navugaga by'amashuri, by'amazi. Icyo nibazaga ahubwo ni mu turere tundi tutarimo izo nkambi z'impunzi, ubwo ni mu turere 25 wenda dusigaye. Yego, umushinga ugamije gufasha abaturage bakiriye impunzi. Ubu ngubu abaturage bakiriye impunzi ni abari muri twa turere 5 turimo inkambi z'impunzi, kuko nitwo tubonana n'impunzi umunsi ku wundi, nitwo basangira ubuzima umunsi ku wundi. Bivuga ngo twa turere 5, ahubwo igice cya kabiri cy'umushinga kirebana n'ubukungu no kwegereza imari impunzi kikaba noneho muri twa turere tundi 5. Uvuga ngo ni twa 5 turimo inkambi z'impunzi n'utundi 5 turi mu mijyi, kubera ko mu mijyi naho harimo impunzi abo twita urban refugees. Komozaga kubirebana n'uburyo imari yagenewe uyu mushinga wajya mbere igabanywa cyangwa se itangwa ku bagenerwabikorwa bawo, bigenda gute? Murakoze cyane yare kuri icyo kibazo cyiza. Imari itangwa mu buryo navuga 3, harimo amakondisiyo agera kuri 3 kugira ngo ube umugenerwabikorwa no mushinga, cyane cyane kuri igice cyawo cyo kwegereza imari abagenerwabikorwa. Ugomba kuba uri rwiyemezamirimo ukoresha impunzi byibura 10%. Iyo ni iya mbere. Iya kabiri
ushobora kuba ufite koperative ariko iyo koperative uri muri koperative ariko iyo koperative ifitemo impunzi ikagiramo n'abanyarwanda. Iyo ni iya kabiri. Iya gatatu ushobora kuba noneho uri impunzi ubwawe, impunzi ukaba ufite umushinga wawe, iyo nayo ushobora kuba umugenerwabikorwa. Kugira ngo umugenerwabikorwa bigenda bite, bigombera yuko ubanza gukorana n'ikigo cy'imari. Ese ukorana n'ikigo cy'imari? Iyo ukorana n'ikigo cy'imari ukora umushinga wawe nk'uko bisanzwe, ukavugana n'ikigo cy'imari mukareba niba umushinga wujuje ibisabwa, niba umushinga ushobora kubona inguzanyo mukabyumvikanaho, mwamara kubyumvikanaho cya kigo cy'imari kijya kureba banki yitwa BRD niyo ishyira mu bikorwa iki gice cy'umushinga wo kwegereza imari abagenerwabikorwa. Iyo BRD rero isinyana amasezerano cya kigo cy'imari, kavuga ngo iyi mishinga yujuje ibyangombwa. Ni ukuvuga ngo ni umushinga w'impunzi akazi, abakozi babo bagera ku 10%, ni koperative irimo impunzi ndetse n'abanyarwanda, cyangwa se ni impunzi ubwayo ifite uwo mushinga. Hanyuma rero byarangira umushinga ugaterwa inkunga cyangwa ukabona inguzanyo n'ikigo cy'imari cyangwa na banki, igihe cyo kwishyura cyazagera Jyambere ikazamo ikavuga uti nje kukunganira. Ni ukuvuga ngo Jyambere itanga inyunganizi. Yitanga rero nabyo mu bice bitatu bitandukanye nifuza kubabwira. Igice cya mbere ni uko ushobora kuba warakoze umushinga uri hagati y'ifaranga rimwe na miliyoni 5. Iyo umushinga uri hagati ya miliyoni 1 nako y'ifaranga rimwe na miliyoni 5, Jyambere uguha inyunganizi ingana na 50%. Ni ukuvuga ngo niba wafashe miliyoni 5 urishyura wagera kuri miliyoni 2.5, Jyambere igahita yishyura asigaye. Ikindi gice ni igihe umushinga wawe ufite agaciro ko hejuru ya miliyoni 5 kugera kuri miliyoni 25. Icyo gihe ubona inyunganizi ingana na 40% by'iyo nguzanyo. Ni ukuvuga ngo urishyura wagera kuri 60% ugahagarara, Jyambere ikaguha inyunganizi ikwishyura ya mafaranga asigaye. Ikindi gice cya gatatu ni ukuva kuri miliyoni 25 kuzamura ukagera hejuru. Ari naho uyu mugenzi wacu ukora muri Rice Company ya Kirehe yatubwiraga yuko yakoze umushinga wa miliyoni 300 akishyurwa hafi miliyoni 100. Ni ukuvuga ngo iyo urenze miliyoni 25 uzamuka hejuru, umushinga Jyambere ukwishyurira inguzanyo yawe kugera kuri 30%. Hanyuma wenda mbere yuko nza kubaza Visi Meya ibirebana n'impinduka uyu mushinga aba warazanye mu baturage hagati zigaragara, umuntu yabanza kanibaza ese ubwitabire bumeze buti? Uyu mushinga ndumva Jyambere amafaranga arahari nkurikije uko ndiko byumva, ariko se abantu barabizi ko hari ubwitabire burangana guto? Yego, ubwitabire ntabwo burashimisha cyane, cyane yuko twagiye tugira imbogamizi umushinga watangiye 2019 hagwamo covid isanaca inkokora umushinga, ariko nyuma yaho ndetse no muri covid gake abantu bagiye bagenda bitabira umushinga. Kugeza ubu ngubu cyo nababwira nuko iki gice cy'umushinga gitanga finance cyangwa gitanga cyegereza imari abagenerwabikorwa gifite hafi miliyoni 12 z'amadolari, amafaranga menshi, miliyoni 12 z'amadolari. Kugeza ubu ngubu nababwira yuko miliyoni hafi 5.8 by'amadolari amaze kugera muri BRD ndetse no muri za financing institution cyangwa ibigo by'imari, ariko ayo bamaze gutwara kugeza ubu ngubu agera kuri miliyoni 600. Urumva ubwitabire buracyari butoya kandi amafaranga arahari. Ariko yenda mbere ho gato nagira ngo niba munkundiye mbanze nanababwire bya bigo by'imari bikorana na BRD. Ibigo by'imari rero ubu ngubu bimaze gusinyana amasezerano yo gukorana na BRD bigera ku bigo 9. Ni ukuvuga ngo harimo banki ya Kigali, hakabamo BPR cyangwa banki y'abaturage iri kumwe na KCB, hakabamo Mutanguha, hakabaho Inkomoko na AIC, hakabamo Bank of Africa, hakabamo RIM Microfinance, hakabaho Sako Umurage ya Gatsibo, hakabaho Sako Shangasha, hanyuma hakabamo na Koje Bank. Bigera kuri 9. Bivuga ngo ibyo bigo by'imari byamaze gusinyana amasezerano na BRD byinjira muri uyu mushinga. Ni ukuvuga ngo ni ibigo by'imari by'amabanki ndetse n'ibigo by'imari iciriritse uko byumvikana. Hanyuma Visi Meya, amafaranga ngo arahari, abantu bafite ibikorwa bashobora kuyahabwa, ariko ku bwitabire buracyari bukeya. Ni iki kiri kubura mu baturage? Iyo mureba mu nkambi ya Mahama iri mu karere kanyu, nta makuru badafite, nuko nta bikorwa byo gukora abantu bafite mu mutwe bite kubera icyo bwitabire ari bukeya? Murakoze cyane Ale. Nkuko yaratangiye bivuga, umushinga watangiye 2019, covid ijyamo na yadukomye mu nkokora, ariko ibikorwa biracyahari, amakampani turayafite ahagije, amakoperative mu karere kacu, impunzi zirahari.
icyo dukomeje ubu ngubu kugira ngo ubwitabire kuko burusheho gushimisha n'ubukangurambaga tugiye gukomeza gukora ubukangurambaga mu makoperative dufite amakampani impunzi ndetse tunarenge dukora ubukangurambaga mu rubyiruko kugira ngo rwishyire hamwe rufatanije n'impunzi hanyuma benefitinge kuri aya mafaranga barusheho gukomeza kwiteza imbere ubufatanyije n'umushinga ajya mbere tugiye gukomeza gukora ubukangurambaga ku buryo ubwiyongere bw'abagana ibigo by'imari burushaho kwiyongera kandi navuga ku bijyanye n'iterambere abamaze kuganamo icyo bimaze kubagezaho nka kampani yibonye ayo mafaranga ni ukuvanga imari yayo iriyongera uko yiyongera niko bongera n'abakozi abashomeri bakabona akazi kandi abarimo uko amafaranga yiyongera nabone ko iterambere ryabo rirushaho kwiyongera nagaruka gato ku bindi bikorwa by'umushinga ajya mbere biri sosiyal nakomoje ku kijyanye n'ibyumba by'amashuri byubatswe ibyo nabyo bizamura imibereho myiza y'umuturage niba umwana yarakoraga ibirometero biri hejuru ya 5 ajya kwiga ariko nyuma y'uko ibyumba by'amashuri byiyongereye ingendo ku bana zaragabanutse ubucucike mu mashuri bwaragabanutse umubare w'abanyeshuri ku mwarimu yigishaga mu cyumba cy'ishuri uwo mubare waragabanutse bityo tubona ko iyo bigabanutse tuba turi kwitegurana result nziza ku banyeshuri kuko biga ari bato hari n'ibindi bikorwa biri guteganwa muri faze ya 2 ndetse n'iya 3 harimo kwagura ibitaro by'akarere ka Kirehe harimo kwagura centre de santé ya Bukora mu murenge wa Nyamugari ndetse na centre de santé ya Nyarubuye mu murenge wa Nyarubuye tubona ko ibyo byose bizagenda nabyo bifasha umuturage kubona serivisi hafi zoroshye zatangirwaga ku bigo nderabuzima ibyo nabyo bizatuma imibereho y'umuturage wacu imera neza kuko yivuza kandi ku gihe hanyuma wenda mugifite ijambo mwatubwira iyo mwitegereje neza kuko mu mpunzi haba harimo ibyiciro bitandukanye abakuru n'abatoya nta mwihariko wigeze ushyirwaho mu mushinga keretse wenda muri minima nibaza kutubwira mubona ibyiciro byose biritabira urubyiruko n'abagore muri rusange n'abakobwa bya byiciro byihariye mubona ubwitabire bumeze gute nk'uko twabivuze muri rusange ubwitabire ntabwo burashimisha cyane ariko dukangurira bose urubyiruko cyane cyane abagore ibyo byiciro nibyo turi kwibandaho ndetse n'abagabo muri rusange ariko ntabwo dusigaza inyuma tugenda dukangurira ibyo byiciro kwiteza imbere kwibumbira mu mashyirahamwe kwaka inguzanyo uburyo bwo kwiteza imbere usanga ibyo byiciro byose tubyibandaho cyane cyane ariko urubyiruko cyane cyane urubyiruko hanyuma reka tugaruke kuri rwiyemezamirimo mu by'ukuri uri umwe mu bantu bakoranye n'uyu mushinga iyo witegereje neza inyungu zibirimo usanga ari inyungu koko zireshya kuki abawitabira cyangwa se abagenerwabikorwa bawo bategerejwe ngo bahabwe amafaranga bakiri bakeya bimeze biti murakoze ntekereza ko icyabiteye ntabwo nkigarukaho bakivuze ni kiriya cyorezo cya covid bimeze nk'aho byatangiranye n'uriya mushinga ariko nyuma yaho amakuru twarayamenye hari wenda nubwo iki kiganiro kirimo gihita abantu bararushaho kubimenya natwe aho dukorera aho ngaho ku ruganda rutunganya umuceri rwa Kirehe Rice amakoperative dukorana nayo turabashishikariza ugasanga ntibari babizi nk'amakoperative 5 dukorana imwe yamaze kwinjira mu mushinga mbega iki kiganiro kiri budufashe byinshi abantu babimenye kuko nka kampani yacu tubijyamo bwa mbere hari ababibwira gukumva ntibabizi ukumva hari ntibanabizi ese mujya kubijyamo bwa mbere amakuru mwayakuye he baje kubishakira cyangwa mwayumvise ahantu gutyo gusa buriya rero hari igihe nk'inama zitumizwa ukumva hari abantu bavuze ngo ngo ni za nama zidukerereza burya kutitabira ni amakosa ku karere badutumiye mu nama kuko dusanzwe dukorana neza n'akarere ka Kirehe badutumira mu nama bisanzwe tugezeyo dusanga hari abakozi ba minema baradusobanurira ukumva ni ibintu bidashoboka ayo mafaranga kuko azaboneka tubijyamo gutyo noneho tumaze kugera abo bakozi dukora n'uwo mushinga wo kwaka inguzanyo muri banki y'abaturage banki populaire tubibamenyesheje nabo ugasanga ntibarabimenya
turababwira tuti mugende mubaze muri BRD iriya banki itsura amajyambere. Bagezeyo basanga umushinga urahari, bakorana amasezerano. Ngira ngo mu babonye amafaranga bwa mbere turimo. Ikibitera ni ikihe rero? Abantu nibitabire. Niba ubyibuka neza mwanganaga iki abayashakaga? Icyo gihe abadutumirwa mu nama hafi ya bose abitabiriye bose ngira ngo ntago bawushyize mu bikorwa, ariko ngewe mbese biteye amatsiko ndabyitabira kuko mwahise munoza ibikorwa byanyu birashimwa hanyuma bigenerwa amafaranga cyane. Ibyo batubwiye twahise tubyubahiriza. Hanyuma reka tugaruke muri Minema. Birashoboka ko ubwitabire ari bukeya muri Kirehe, birashoboka ko ubwitabire nibwo ndagendera ku byo mwavugaga muvuga muti abitabira baracyari bakeya. Ese hose niko bimeze? No muri Mugombwa no muri Gisagara niko bimeze? No muri Nyamagabe? Iyo mukozi isesengura musanga mu by'ukuri ari iki gituma ubwitabire bukiri bukeya kandi mu by'ukuri inkunga ihari? Aho ntabwo mushobora gusanga ubukangurambaga kuri uyu mushinga bwarashyizwemo imbaraga nkeya? Abantu umushinga umenyekanishwa gute? Murakoze cyane. Ngira ngo na Vice Mayor Mukanyahuza bisubiramo ati dukora ubukangurambaga tubwira abantu. Umushinga wakoze ubukangurambaga wabwiye abantu, hakozwe inama zitandukanye nk'uko mugenzi wacu wo muri Kirehe Raisi yagiye abivuga, ariko haracyaburamo imbaraga nyinshi, haracyarimo ibikorwa, haracyarimo akazi. Kwegera abantu bitari no muri za nama zisanzwe. Ngira ngo niyo mpamvu twanaje hano kugira ngo tuvuge ngo se ya nama nk'uko abantu basanzwe bavuga ngo inama, kwitabira inama birantesha igihe, nshobora kumuha amakuru noneho kuri radio akayumva. Ni ukuvuga ngo ubukangurambaga burakenewe, kubabwira, kuko nk'uko mugenzi wacu atanze ubuhamya, amafaranga arahari kandi aratangwa. Amafaranga arahari aratangwa, iyo wujuje ibyangombwa, iyo wujuje ibisabwa byose amafaranga urayabona. Kuko rero ubwitabire buri bukeya harimo nk'icyo navuga, ubona abagenerwabikorwa bagenda batubwira. Ikintu cya mbere kugira ngo ubone amafaranga no gukorana n'ikigo cy'imari, hari ubwo ureba ugasanga yenda nko mu nkambi z'impunzi ndetse n'abaturage bazegereye, ugasanga gukorana n'ibigo by'imari ubwitabire buracyari bukeya, kandi niyo kondisiyo ya mbere. Kugira ngo ubone aya mafaranga ntabwo uzayabona mu ntoki BRD yakuzaniye. Aya mafaranga uzayabona biciye mu kigo cy'imari ukorana nacyo. Ni ukuvuga ngo niyo ntambwe ya mbere. Iyo ntambwe rero ya mbere igomba guterwa byanze bikunze. Haracyarimo rero akazi, haracyarimo gushishikarizwa, ariko haracyarimo nuko babagenerwabikorwa nabo bafata iya mbere, bagatera intambwe yabo, bagakorana n'ibigo by'imari, kuko birashoboka. Ubundi nta mbogamizi irimo. Ngira ngo ikibazo gisigaye ni ukugira ngo nabo ubwabo batera intambwe, begere ikigo cy'imari, bamenye amahirwe ahari nibamara kumva ibi ngibi. Ngaruka ku bwitabire muri Mahama cyangwa no mu nkambi z'impunzi, ubu ngubu dufite abantu bamaze kubona amafaranga bagera ku 1600 mu nkambi z'impunzi ndetse no mu baturarwanda baturi inkambi z'impunzi. Ubwo bwitabire kuyo urebye umushinga ugeze hafi muri 1/2 ntabwo bushimishije. Ntibushimishije, haracyarimo inzira, haracyarimo akazi ko gukora. Bivuga ngo babandi nibigire kuri babandi 1600 babone ko amafaranga ashobora gutangwa. Tugarutse rero muri Kirehe ubu ngubu dufitemo abantu bamaze kubona amafaranga bagera kuri 217. Muri abo 217 abaturarwanda bagera kuri 132, abandi 45 bakaba mu nkambi. Abo ni Abanyarwanda kuko nabo ngabo n'abaturarwanda kuko n'Abanyarwanda. Yego, ari n'Abanyarwanda. Abanyarwanda bagera kuri 132, hanyuma impunzi zikaba 85. Umubare cyari mutoya, ariko ngira ngo uko dukomeza gukaza ubukangurambaga umubare ugenda wiyongera. Wakomeje kubirebana n'ubwitabire muvuga ko budashimishije, ngira amatsiko yo kwibaza ku miterere y'imishinga ikorwa. Ntiwasanga wenda ibigo by'imari bakorana cyangwa se mu bigenderwaho harimo kurimita imishinga cyangwa se kuyishyiramo imipaka, hakaba hari imishinga itinywa, ariko urubyiruko abagenerwabikorwa batinya kwinjiramo, bakavuga bati uyu mushinga se ninkutanga uzaterwa inkunga. Mutubwire ku miterere imishinga mubona ikunda gukorwa cyane yitabirwa n'iyi? Imishinga yose, umushinga wose ushobora gukorana na banki uwo ari wo wose ushobora guterwa inkunga aha ngaha. Ni ukuvuga ngo kubera yuko byatangiriye mu bice by'icyaro, muri twa turere dutanu nagiye nkubwira, usanga imishinga imyinshi iri mu buhinzi, imishinga iri mu bworozi, imishinga iri mu bucuruzi buciriritse. Kuzamuka kugera ku nganda ntabwo biraba byinshi, ariko ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi buciriritse biriho biragenda byitabirwa. Igikenewe ni ukugira ngo baze ari benshi. Nk'ubu ngubu naguha nk'ingero, nk'imishinga y'ubuhinzi.
kwishyira hamwe bagakora koperative y'ubuhinzi bakaza bakaka amafaranga uwo mushinga uterwa inkunga rwose. Ubucuruzi buciriritse twagiye tubonamo bwinshi butandukanye, ukajya kubona ukabona umuntu ashyizeho salo de coiffure hafi aho mu nkambi yaterwa inkunga, ukabona umwana w'umusore aguze moto cyangwa asabye amafaranga yo kugura moto agiye muri transport. Icyo nacyo ni ikintu tugenda tubona kandi gishoboka. Rero imishinga ariyo yose nta mpamvu yo kwisuzugura cyangwa gusuzugura umushinga uwo ari wo wose wakorana na banki ukakungura uwo mushinga wose ushobora kubona amafaranga y'inyunganizi muri jyambere. Ese Visi Meya muherekeza mute abahawe ayo mafaranga bagiye gushyira mu bikorwa imishinga yabo? Kuko birashoboka ko umuntu ashobora gukora umushinga nk'uwo nguwo bari bakomojeho, wenda wa gukora salo de coiffure, gukora ibikorwa by'ubuhinzi, ariko mukavuga muti hari umuntu wahawe amafaranga ubwo agiye kwiteza imbere, ntimukurikirane ngo mumenye ese yahinga, yakweza, yakunguka, bigenda gute? Murakoze cyane. Nk'uko babivuze, imishinga iri mu buryo butandukanye: ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi, kandi guhera ku rwego rw'akarere kugera ku murenge tugiye dufite abakozi bashinzwe ibyo bikorwa. Rero niba ari umuhinzi, tukaba dufite abantu biteje imbere baratse amafaranga mu mabanki bafite imishinga runaka cyangwa se amakoperative, uwo mukozi aba afite intonde z'abo bantu. Niba ari ushinzwe amakoperative aba afite intonde z'abo bantu. Niba ari mu bworozi aba azifite. Rero abo bantu barakurikiranwa rwose kugera ku rwego rw'akagari. Natwe kandi nk'ubuyobozi, atari ukuvuga abatekinisiye gusa, iyo mishinga tuba tuyizi. Uko tujya gusura ibindi bikorwa byose muri community, abo bantu nabo tubagiraho tukabasura. Ikindi bagira amahuriro, amanama ku rwego rw'akagari, inama ku rwego rw'umurenge, rw'akarere. Dufite PSF ibidufashamo, urugaga rw'abikorera. Yego, dufite JAF nabo baradufasha. Ibyo byiciro byose rero iyo dufatanije tubasha gukurikirana ba bantu uburyo biteza imbere, uburyo imishinga biri kugenda kugira ngo badahomba, kuko iyo umuntu utamukurikiranye ashobora no kujyana amafaranga mu kindi atayapangiye. Rero birakurikiranwa kandi ku buryo bwiza. Hanyuma mu mushinga mwakoze mwigeze mukurikiranwa mu buryo bwo kubafasha nk'uko Visi Meya bivuga, cyangwa mwarirwarije? Hari nituvuga imishinga abantu baragira ngo ni ibintu biremereye. Ariko umushinga ubona aremereye burya. Impamvu nimo mbivuga, ntabwo bisaba ubuhanga buhanitse cyane ngo abantu batangire batinya. Kwa kundi ujya gusaba inguzanyo muri banki, niyo nzira bicamo. Niba banki uyereka uti ngiye gukora ibi, ngiye gucuruza gutya, bakaguha inguzanyo bisanzwe, wa mushinga urakunganira. No kugira ngo uzahombe biragoye kuko banakunganiye. Wenda icyo tuvuga si ukukunganira mu birebana no kukwishyurira igice cy'amafaranga ugomba kwishyura gusa. Ndavuga no mu kuguherekeza muri wa mushinga, mu kukugira inama, mu kukubwira uti wenda uyu muceri niba ubwoko mwari mwarahisemo guhinga cyangwa gutonora uteye gutya mwagahinduye, ubujyanama ubujyanama mu guherekeza umushinga. N'ubundi nk'uko muri PSF duhuriramo n'akarere na JAF, ni abantu dukorana umunsi ku munsi, baba badusuye bakanadufasha no gushaka amasoko. Icyo ni kimwe. Haba habaye ibikorwa bya siporo ugasanga baramamaza, babicishijeho no kwamamaza Kirehe ifite umuceri mwiza. Urumva ibyo ni uburyo bwo kuduherekeza kugira ngo bya bicuruzwa byacu iyo twacuruje tukagurisha umushinga nyine ntabwo ushobora guhomba. Kandi ari ubuyobozi bw'akarere, ari na Minema na banki y'isi, bose baradusura bakahagera bakareba ese koko ba bantu bari muri wa mushinga barimo barakora neza. Ese koko niba baravuze ko bakoresha ba bakozi bangana n'10%, ba bakozi baracyahari. Ese koko bafite amasezerano y'akazi ameze ati? Ibyo byose baradukurikirana umunsi ku munsi, tuba turi kumwe. Hanyuma turiho turagenda tunerekeza ku musozo w'ikiganiro. Tugaruke muri Minema, tugaruke mu buryo bugari. Ubundi politiki y'u Rwanda mu gufasha impunzi kwiteza imbere zikabasha kwigira muri rusange ifite izihe ntego? Ifite izihe ntego? Buriya u Rwanda kugeza ubu ngubu rufite impunzi zigera ku bihumbi hafi 130. Ziri muri za nkambi zose mwagarukaga? Yego. Muri izo mpunzi ibihumbi 130 hafi 90% mu nkambi z'impunzi, kandi babana n'Abanyarwanda.
ni ukuvuga ngo inkambi y'impunzi ntabwo ifunze basangira ubuzima bw'umunsi ku wundi 10% baba mu mijyi nabo babana n'abandi banyarwanda cyangwa abaturarwanda bose. Bivuga rero ngo gahunda zihari ku baturarwanda ni zimwe, ni ukwiteza imbere, ni ukwigira. Muri izo nkambi narikubwiye cyangwa n'izo mpunzi dufite harimo n'izimaze imyaka hafi 25 ziba mu nkambi z'impunzi. Hari n'ushobora no kuba yaravukiyemo ubu ngubu akaba afite imyaka 25 akaba yarashinze n'urugo rwe. ubuzima aza ari ubwo mu nkambi. Ubuzima aza ari ubwo mu nkambi. Politike rero ngo bimeze ite? Politike nuko abantu bigira, nuko abantu bahaguruka bagakora, nuko abantu bahabwa ubushobozi, ari ukwigishwa, ari impamvu twubaka ya mashuri, ari ukuvurwa, ari impamvu twubaka bya bitaro tugatanga ibikoresho, bakabona amazi, bakabona umuhanda, bakabasha gukora bakigira. Ntibibuza yuko bunganirwa, haracyari ubufasha bagenda bahabwa bakabuhabwa nabwo, ariko gahunda nuko bashobora kwigira, nuko bashobora kwiteza imbere, bakabasha kubaho ubuzima bagizemo uruhare. Icyo nicyo turiho dukora, kiri mu kintu cyitwa CRRF, ari nayo iri mu mushinga wa World Bank. Yego. Hanyuma Vice Meya, twasanze muri iki kiganiro imiterere n'impamvu z'uyu mushinga ko ari ugufasha impunzi ziba mu nkambi hirya no hino mu gihugu ndetse n'abanyarwanda bazegereye kwiteza imbere bafatanyije mu buryo busanzwe. Ariko tuza gusanga nubwo hari amafaranga agenewe ibyo bikorwa byose byo guteza imbere uwo muryango mugari ari impunzi n'abanyarwanda, nta bwitabire. Ni ubuhe butumwa bwihariye mwatanga kugira ngo ubwitabire burusheho kugera kuzamuka? Murakoze cyane. Reka mpere ku bamaze kwinjira mu gufata ayo mafaranga, duhere kuri Kirehe Rice Company, duhere ku bamaze kuyafata ndetse na yandi makampani n'amakoperative kudufasha ubukangurambaga no gukomeza kumurika ibyiza by'umushinga ajya mbere. Hanyuma kandi turakangurira impunzi ku bufatanye n'ubuyobozi bw'inkambi gukomeza kugana ibigo by'imari bagafunguza amakonte, bagashaka babafasha kwiga imishinga, hanyuma bakabona kuri aya mafaranga kugira ngo barusheho gukomeza kwiteza imbere. Kandi turasaba abaturage bo mu karere ka Kirehe, cyane cyane urubyiruko, abagore, kwibumbira mu mashyirahamwe, mu makoperative, ku bufatanye n'abatuye mu nkambi kugira ngo barusheho kubona kuri aya mafaranga. Icyo tugamije twese ni iterambere, ariko iterambere riganisha ku mibereho myiza y'umuturage. Ntabwo rero wagira imibereho myiza utabonye icyo ukora kugira ngo kigufashe kurya, kwigisha umwana, kwivuza n'irindi terambere muri rusange. Reka dukangurira abaturage bose bo mu karere ka Kirehe n'abatuye mu nkambi ya Mahama kuyoboka umushinga ajya mbere, hanyuma ariko mbere yaho bakayoboka ibigo by'imari kugira ngo barusheho kwiteza imbere. Umushinga ajya mbere ni mwiza cyane kuko waje kudufasha kugira ngo abaturage barusheho kubona imibereho myiza. Natwe kandi nk'ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe tugiye gukomeza gufatikanya n'umushinga ajya mbere mu bukangurambaga bwimbitse umunsi ku munsi, biciye mu mahuriro y'abaturage, mu nteko, muri siporo nk'uko babivuze, tubicishije muri JAF, PSF, dufatikanye twese n'ibyiciro bitandukanye. Aha, hanyuma ngira ngo mwari mugitanga ubutumwa cyangwa mwari mubusoje? Twari dusoje. Icyo tugiye gukora n'ubukangurambaga bwimbitse ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye. Ubukangurambaga bwimbitse. Hanyuma ku ruhande rwa barwiyemezamirimo, murumva mwaragezeyo cyangwa murateganya gusubira kureba jya mbere bakabaha andi mafaranga? Ese ibirebana n'ibikorwa, kuvugurura imikorere n'imikoranire, murabitekereza mu kihe cyerekezo? Murakoze. Icya mbere ndabanza gushishikariza bagenzi banjye duhurira muri PSF, cyane cyane ku rwego rw'akarere ka Kirehe, kwa kundi ku rwego rw'akarere bakora urugendo bakajya gusura PSF kuri buri murenge, icyo kintu cy'umushinga wa projet wa Jyambere bakigarukeho, uko twahuye bakigarukeho, kuko hari ukuntu ku rwego rw'akarere PSF imanuka ikajya kusura PSF mu murenge. Rwose icyo kintu bakigarukeho, bajye bakibutsa buri munsi. Natwe ku ruhande rwacu rwa Kirehe Rice, abafatanyabikorwa dukorana, koperative zihinga umuceri ziwutugemurira, inama zose dukoranye turabibabwira, kuko nabibabwiye muri koperative 5 dukorana, imwe ubu yamaze kugera muri uwo mushinga. Noneho natwe rero twamaze kubona aya mbere, ndatekereza ko na kabiri azaboneka. Turimo turagura imishinga, uretse gutunganya umuceri tukawugurisha, dufite imishinga yo gukora
uruganda rukora amakara muri ziriya Gasenyi. Uwo mushinga nawo turimo turateganya kuwagura kubera ya nyungu twavanyemo n'andi bazatwunganiramo, kandi nanone turateganya no kongera guha akazi impunzi uko umushinga wacu ugenda waguka. Aha. Twatangiranye, reka tunabasabe abari mwe musoza, n'ubuhe butumwa bwihariye mutanga, n'iki musaba? Muravuga muti dufite amafaranga yagenewe ibikorwa ariko abayafata twarababuze, cyangwa se ubwitabire bwabo ni butoya, murasaba iki? Urakoze cyane. Ubwitabire buracyari butoya, ntabwo twabuze, ariko ubwitabire buracyari butoya, buracyari bukeya. Turifuza yuko abagenerwabikorwa bakanguke, nibakore, nibegere ibigo by'imari. Ubushobozi burahari, leta y'u Rwanda yabatekerejeho, amafaranga arahari, igisigaye ni ukuvuga ngo uruhare rwanyu nimuze, nimukure amaboko mu mufuka, nimwegere ibigo by'imari. Nanifuza kongera kubibutsa bya bigo by'imari bikorana na BRD. Nibihe hari ibigo bigera ku 9. Ibyo bigo nibabyegere, birabaha amakuru yose, birabafasha gutegura no kunonosora imishinga yabo kugira ngo bashe kubona inyunganizi. Ibyo bigo rero natangiye imivuga ni 9. Ubu dufitemo banki ya Kigali, dufitemo banki y'abaturage, dufitemo Mutanguha, dufitemo Inkomoko, dufite Bank of Africa, dufitemo RIM, dufitemo Murage Sako, Shangasha, ndetse tukagiramo na Koje Bank. Ibyo ni ibigo 9 byamaze gusinya amasezerano. Hari n'ibindi bigenda biza gahoro gahoro, ariko kugeza ubu 9 birahari kandi biriteguye kubafasha. Nibakanguke, nibakura amaboko mu mufuka, nibaze bakore, babone inyunganizi. Leta y'u Rwanda yabatekerejeho kandi amafaranga arahari. Ngira ngo uyu mushinga ufite n'igihe uzarangirira abantu hari ujya bari gukererwa hari. Yego, icyo nababwira nuko umushinga ni imyaka 7 ariko tugeze hagati. Navuga ngo umushinga uzarangira 2026. Ariko buriya imyaka nk'ibiri ya mbere murayibara, buriya ntago mushobora kurezaho. 2019 covid, 2020 covid, wenda agahengengera ngo kabonetse. Uriya mushinga ugira igihe watangira n'igihe urangira, niyo mpamvu ari umushinga nyine, niyo mpamvu ari umushinga. Ni ukuvuga ngo waratangiye nubwo twagize ibyadukomye mu nkokora, ariko ubu ngubu byararangiye. Birashoboka rero ko ushobora gufata cya gihe cyatakaye ugakora inshuro 2 cyangwa 3 kugira ngo bashe kongera kukigaruza. Nibakura amaboko mu mufuka, nibatekereze bituma ubuzima bwabo butera imbere, bituma bashobora kwifasha. Amafaranga arahari, amafaranga arabategereje, baze kuri Minema basabe information, barazibona, babaze BRD irazifite, babaze na bya bigo nababwiye ko ari 9. Information zirahari, babaze uturere hari abakozi babishinzwe bice bategereje kubaha amakuru. Nibagende rwose baze dufatanye kwiteza imbere. Sawa rero, reka tubashimire cyane, tubibutsa ko twari turi muri gahunda y'ikiganiro cyari gifite insanganyamatsiko irebana no kumenyekanisha ibikorwa by'umushinga jya mbere. Uyu ukaba ari umushinga wa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema, ariko ku bufatanye na Banki y'Isi. Twari turi kumwe rero n'abatumirwa batandukanye barimo Madame Ingabire Veneranda, akaba ari umuyobozi ushinzwe guhuza imishinga muri iyo Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema. Twabashimiye cyane. Murakoze cyane. Twari turi kumwe kandi n'umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Madame Mukandayisenga Janvier. Twabashimiye. Murakoze cyane. Twari kumwe kandi na Bwana Ndahayo Protogene, uyu ni rwiyemezamirimo w'umunyarwanda. Namwe twabashimiye. Murakoze cyane. Yewe iki kiganiro rero ndi nisingizwe Alain Jean Baptiste. Reka mbifurize gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda TV na Radio 1 yabateguriye.